Abakobwa tuba tumeze, tuba turi muri hano aha, tuba turi muri age nziza, bavuga ngo uzavamo agakobwa keza sha. Ahangaha tugahita tugera hano ngo wangu amaze kuba mwiza, yanabona n'umugabo kuri iyi myaka. Uyu mwana yabonye umugabo ukuze yakubaka, agahita atangira kwiyumva. Wagera hano hahita hashya, bakagutamo bajiye umunani ugasara. Kandi twebwe tumeze nk'indabyo nyine, uku nyine uru rurabyo ntabwo rwaguma rumeze gutya, ruruma tu, anytime ruruma. Sasa rwagera hano uriya mahitamo Abantu baza akavuga ese kumara. Ndakomeza mbe umu slay queen nicuruze, cyangwa ndubaka urugo, nshaka umugabo, mbyare, ngire umuryango, blessing famille yanjye? Aha niho bibera. Noneho urenze hano, aho uhisemo niho ugwa nyine, niho ugwira. Rero ni uko biba bimeze. Ubu ni hano tugeze, ufite abana. Hano niba uri gutwikira ariko bikanga. Aha ntabwo ukiyatwikira, ariko hano nyine nta muniga uba ukikureba. Uba.